cosas que haré con mi dignidad, que me acabo de decir. Oh, I miss you. I love you so much. Shopera jara ambwira ngo hari umukobwa ukunda ja cyane kubera ukuntu amubona semura ayobora gahunda yambwiye kwa mukunda arambwira ati rero ubwende ubwireja kwari umuntu umukunda uba muri Australia niyatamuzi nyongera ntera intambwe ya kabiri mbibwira jara ndamwe ni hariya hari umukobwa we ntumuzi ariko bishop aramuzi ukujya usemurira bishop hano nawe ni kwajya musemurira muri Australia none kuba gukunda ibindi byo tubiharira imana icyo cyonyene kirahagije kugira ngo nawe utere intambwe yo kugira ijambo mubwira agerageza kumbwira kugira ngo mushakire nimero urumva hari igihe ukora ibintu mu rwenya ugira ngo ni brag utazi ko bizakunda bigera igemba connecta na bishop mbivuga turi kumwe mu rwenya ni kandi Australia hari umugeni wawe arambwa tari ko wampaye nimero bishop ivuga butumwa ajya akora nibwo bwa mbere mbonye rivuyemo connection y'umuryango ndamureba ndamuganiriza jandi yamubonye we ndi yamubonye yisubirirayo subiye ubushize ndamubwira nyamara umugabo yasigaye hari aba hariya mu rusengero wacu numu interprete hariya abano muri kabine umunsi usanga hariya uyu nguyu naje baramundangiye urumva connection nibuka ubushize njayo ja yambaye ikintu ndakimushira urumva bataravugana hanyuma ngeze hariya n'abampeze ikindi ndakimuzanira ikintu cyantangaje nyuma y'icumwe arambwira ndiko turabona bitakibaye mbibajije ja arambwira ngo ko ndabona bitakibaye niwe aravuga ngo ndabona bitakibaye reka meze suranje ariho banza kuvuga ya murakoze kuduha ijambo icya mbere turashima imana kubwo munsi mwiza yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo icya kabiri turashima imana kubwaja na sirvi mwabyumvise ko ari abana bacu bombi ari sirvi ni umukobwa wacu tuzi cyane bishop akunda kujya kubwiriza mu rusengero rwabo papa we nawe ni umushumba abatari babizi yagiye amutumira kenshi mu rusengero rwe ndetse na mama we yagiye aza gusengera hariya muri Four Square murumva ko dufitanye amatse hanyuma mbibaza bishop namwe ni buriya ja umuhaye akazi kuba comptable byagenda gutarambwa icyo nzi ko ja atize comptability kandi dukeneye umuntu wize ngira ngo yarambwa ngo hari programme yambwiraga abashaka yitwa QuickBook ngira ngo ndamubaza ndamaze sesha ushobora kuba warize programme yitwa QuickBook arambwira ati usibye theory pratique ntayonzi ndamubwira nti rero jyewe kubera ukuntu umutima wabimbwiye applying akazi muri Four Square nuko ja yaje kuba umukontable muri Four Square umushumba ndamayiza ajya tubwira amatopic menshi hari topic ajya tubwira ngo ukeneye umuntu mu giterane cy'uruziruko mu bavuga butumwa twagiye tugira baratubwiye ngo ushobora kuba umaze igihe uri musengera ibintu Imana igomba kugukorera ibisubizo biri mu bagore n'abagabo n'abasore b'abakobwa n'abahungu mwicaranye musengana muturanye Imana tujya tuyisaba ariko igiye kudusubiza igikoresha abantu tubana rero ndashima icyambere ko mu myaka tumaranye na ja usibye kumubera umushumba twamubereye n'irembo ryo kubona akazi muri Four Square icyo ni icyambere kandi yagakoze neza nk'umukontable icya kabiri bishop ivuga butumwa ajya akora nibwo bwa mbere mbonye rivuyemo connection y'umuryango
ngira ngo hashize nk'imyaka ibiri riba atari ibiri ndibaza Bishop yaraje arambwira ngo hari umukobwa ukunda ja cyane kubera ukuntu amubona semura ayobora gahunda yambwiye kwa mukunda arambwira ati rero ubwende ubwire ja ko hari umuntu umukunda uba muri Australia yatamuzi nongera ntera intambwe ya kabiri mbibwira ja ndamwe ntihariya hari umukobwa we ntumuzi ariko Bishop aramuzi ukujya usemurira Bishop hano nawe niko wajya musemurira muri Australia none kuba gukunda ibindi byo tubiharira Imana icyo cyonyine kirahagije kugira ngo nawe utere intambwe yo kugira ijambo mubwira agerageza kumbwira kugira ngo mushakire nimero urumva hari igihe ukora ibintu mu rwenya ugira ngo ni brag utazi ko bizakunda igera igemba connecta na Bishop mbivuga turi kumwe mu rwenya ni kandi Australia hari umugeni wawe arambwa ati ko wampaye nimero nuko Bishop yamuhaye nimero batangira kuvugana uyu munsi kuba duhagaze hano bavuye muri civile ni umugabo n'umugore hasigaye ko Bishop azabahesha umugisha mu by'ukuri ndashima Imana ko umuryango wacu wabereja umugisha mwumvise ko ari imfubyi y'ababyeyi bose ariko muri Kristo Yesu tuhabona ababyeyi tuhabona bashiki bacu tuhabona basaza bacu ja kuba uyu munsi turi mu birori byanyu na Sylvie niyo tutaba muri Australia imitima yakira nezerewe Imana ibaho umugisha reka dukomere Imana mashi amasaha yagiye kandi ni mu bantu batumye atutinda ndabanza kwisegura nari maranye hafi kwezi gahunda yo kuba nigisha muri kaminuza y'u Rwanda ari programme bagira ari imburabuturo so kuva ku wa kabiri kugeza mu cumweru gitaha buri mugoroba njya kwigishayo ntangira saa kumi n'ebyiri nkarangiza saa mbiri n'igice so nashoboraga kusanga mwashoje nena nabateguje mbabwira ko iriya gahunda uko imeze biri bungore kugira ngo tuze kubana hanyuma Imana irafasha murati indirimbo ya Babeni ntari nsanzwe nzi nahoraga numva bayiririmba none neho nayumvise cyane niho numvise ko hari abantu barebera mu madirisha urarige ufashwa n'indirimbo zaburi yanje utumvisha andi magambo ngo hari abarebera mu madirisha n'umunyamakuru wagiye kwirebera aravuga ngo twageze ku irebero perezida agomba kuhagera hameze neza ariko izuba rirame n'imbwa agahanga bahita bamufata baramubaza ngo se imbwa ninde nawe naje naza kubaza amadirisha n'indu yarimo izaburi yo namenye ko ari yaba ngaba abasigaye mu madirisha ni bande nabo tubakureyo bareke kuvumba amashimwe ntabwo mvuga amagambo menshi ariko wenda reka mbere kuri Sylvie ngira ngo papa wa Sylvie Cyril twarakoranye nari directeur w'amaparke mu gihugu ari procureur w'i Kigali mama wa Chantal we namumenye ngiye muri Australia ngira ngo ni muri 2018 nibwo nabonye papa we nanone icyo gihe twabanaga na Cyril yari atarakizwa yarafungaga gusa nyine akaburanisha abantu agakora akazi kiwe neza aza kugenda iriye ngiyeyo mwivugabutumwa nsanga mu rusengero rwa ndumiye ari muri pastoral ikintu cya mbere kiranshimisha kubona abantu umuntu yariza atarasenga adakijijwe yarafunguye itoro kandi rimeze neza icyo gihe sinashoboye kubona Sylvie ngo mutandukanye n'abandi ariko ejo bundi nsubiyeyo ntarasubirayo Sylvie aza hano nshobora kuvuga yuko mu myaka ine uretse mu mwaka wa corona buri mwaka mama wa Sylvie yazaga hano uko mama wa Sylvie yazaga hano yasengeraga iwacu yambwiraga ngo ndaje navuga yuko ari umukristo wacu ba online bahoraho mama wiwe noneho nanze kuvuga Maurice n'abandi nabangiye kurondogora Sylvie noneho mama warambwiye ndi Sylvie araje azaza ngira ngo niko muri 2019 niba sinibuka imyaka nze nk'imyaka ibiri cyangwa itatu ngiye kubona mbona araje aransuhuza ansuhuriza hariya kuri kabine hafi ya ba Jean aho bari sinzi ukuntu janjemo mpita numva
ari gihe njya mbwirwa ibintu ndahaye numva wabivuga sa nkaho numva barahuye ndamureba ndamuganiriza jandi yamubonye we ndi yamubonye yisubirirayo subiye ubushize ndamubwira nyamara umugabo wawe yasigaye hari aba hariya mu rusengero wacu numu interprete hariya aba no muri kabine umunsi usanga hariya narababonye mbona musanga aho muhuye ariko sinamubwira ko ari ubuhanuzi kuko arabizi ko kugeza n'ubu ntacyo namubwiye gisa n'icyo ndamubwira uzusengera umugabo nasize hariya ni umuhungu waje nzamugushingira bigira urwenya gutyo sinzi ukuntu twahuye nanone na Jean turimo tuganira namwe na kandi umugore waba muri Australia wewe aba bandi bose arabibuka uburyo nabimubwiyemo mbwira ngo niho yabyumviye abyumvise arabimbaza ndamubwira nti hari umukobwa hariya wiwe rwose umunsi Jean yagumutse azambaza uwo ari we mbahuze nuko nyine byagenze urumva nyuma aza kumubwira icyo ntamenye sinamenye ko yamubwiye ngo mbaze ariko nabonye Jean aza kumwe ndetse wa muntu kutambuza nawe ndabaza ndamubaza ndashaka kuguza na wa muhungu wanje nakwandikira niwumva umwemeye uzamwemere n'utamwemera uzamuganirize neza ariko narinzi ko n'ubundi agira ikinyabupfura azamuganiriza neza Silva mubona yize amategeko muri Australia arayarangiza n'umwavokate hariya kandi n'umwana mutoya cyane rwose ngo nanze abakobwa kandi bazavuga imyaka yabo ariko za amadetaye yayo rero kugira ngo wige amategeko hariya ugere ahantu ukorera leta nk'umwavoka muri iyi myaka yiwe muza abantu bo hanze benshi bazabarera abantu bati ngonda so urumva rero elfe exception kimwe mu bintu byantangaje ndavuga gusa uyu mwamuvuze cyantangaje nuko ejo bundi ngendayo ni mu kwezi kwa 11 narifite nyirigitana nibwo bwa rwa kabiri subiye iwabo urumva hari yaho ubwo bwa mbere sinibuka ko namubonye yaje hano noneho twaracatingaga ngira nka kabiri yaje hano ngira ngo noneho nsubiyeyo sa niwe wasobanuriraga nubwo ngira ngo yaransobanuriye niwe wasobanuriraga noneho ku munsi wa nyuma bavuga ukuntagi leta yamwohereje gukorera ahandi agomba kumara imyaka ibiri urusengero rwose rurahungabana kuva kuri pasiteri kugeza kuri bashakashaka muri muzi yewe igisubizo hano arambwira ndi buriya kuriya twagize ibihe byiza mu materana ariko twebwe nta hantu dusize Sylvie yagiye niwe wari pasiteri wacu hano niwe wahuzaga ibintu kurya nyine jameze hano nagera hariya azamenya yuko ndakabye so uwo ni Sylvie mutazi niwe nashakaga kubabwira kuko nzise nkamenya mama we nkamenya urusengero rwe nkamenya n'inshingano akora nkamenya n'ibyo yize murumva yuko muzi cyane Jean ko ndatinya kumuvuga cyane ariko reka mvuge icyo mutavuze ibintu byinshi mwabonaga bihe bigenda hariya yabigiragamo role amakuru meza ariho twabanye na Daniel arabizi ari mu bantu bazi twakoresheje hari igihe yakoraga akazi ka Beni agakora akazi ka Fideli agakora akazi ka Daniyeli agakora akazi k'abandi benshi mbese yari buldoza ni ukuvuga ngo ni umuntu ibintu byose byabuze ubikora niwe byabaga biriho ku buryo bitazatworohera natwe nyine kumubura hano ariko icyiza kirimo ni uko yari amaze iminsi yarasezeye kariya akazi kandi yaragiye mu kazi n'ubundi dukorana hano mu rusengero hafi ariko hari abandi bamusimbuye kandi ubona bisa nk'ibigenda n'aba bandi bamuhezaga ibintu byinshi basubiye kubisubirana ubwabo so bivuga ngo icuho ciwe yego kirahari nk'uko agiye yari umuntu wari umukozi ariko yateguye abantu benshi ico ni ikintu kidasanzwe reka tugishimire nza gusoza rero uyu nguyu naje baramundangiye urumva papa yaragiye abona uyu mukobwa afite imyaka nk'icyenda ajana inka yacu ayijanayo uyu yabyuka bakambwira ngo iriya nka niyo bagukoye sinti imeze nk'iz'abandi yari inyana y'inziga irakura irabyara ibyara kenshi ubundi mu muco umugeni yatangwaga n'umuryango ubundi abantu ntibakoga abakobwa bakwaga umuryango niyo mpamvu kumenya umuryango wa Sylvie numvaga nakubariza mu muryango naje nizeye so icyo rero nikibatera ikibazo wavuze ngo nibwo bwa mbere urugendo rwanje nza ndangira abantu benshi nuko utabazi uyu niwe wabivuze
Iyo ni wabivuze ariko abantu benshi barabizi ko iyo mbonye umuntu ufite gahunda sinopfa kuranga umuntu gusa kuko mbazi ngo ingaruka nije zigarukaho. Sinashaka kuvuga ngo icyo imiryango yagomba gukora n'ibyo abandi bose bagomba gukora byakozwe. Asigaye umupira uri mu imbere yanyu nimukina neza muzagira urugo rwiza uzabera abantu benshi umugisha. Jam azana namubwiye ngo hano habe nk'umwana ntuhabe nk'umukozi. Ejo niharya n'ejo mwari wacu naramubwiye ngo hariya nono sinkohereje nk'umwana gusa nkohereje nka Timoteo. Arabizi na Papa wa Silva arabizi bari bakeneye umupastori. Sibyo Sylvie? Uyu ni umuntu natoje yabibabwiye yakoraga inyigisho nkazifata ngavuga ngo yateguwe naja inonosorwa na nkayishyira ku mbuga zose mbaho. Surumva sinobikora iyo ukoze icyo kintu ubuzi ngo ja yitwaye nabi bazabahuza. Bivuga ngo imyaka yose twabanye ni umuntu naje ndi umuntu ariko hari ibintu byinshi byotuma mvuga ngo Perth muri Australia mbohereje Timoteo mwiza wateguwe uzakora umurimo w'Imana. Icyo nicyo kintu navuga. Ibindi byose tugiye kubasabira umugisha ariko tubabwira ngo ibyo Imana kuko connection nibuka ubucize njayo ja yambaye ikintu ndakimushira urwo bataravugana hanyuma ngeze hariya n'abameze ikindi ndakimuzanira ikintu cyantangaje nyuma y'icumwe arambwira ndiko turabona bitakibaye bibaje ja arambwira ngo ko ndabona bitakibaye niyo aravuga ngo ndabona bitakibaye ijwi abimbwi ijwi rirambwira ngo ya ibyo akubwiye sibyo ariko ntubimubwire ndatuza simubwira ngo ubuze bitari byo buri urukundo rwabo rugomba kugera kuri maturite yarwo atari influence ngo yarambwiye biba byiza yuko munabivamo mukabitangira muzi yuko mwabyiyumvisemo. So barongera kandi baravugana birakunda imiryango bijamo twereza abantu bafata irembo nitwe twashatse n'abafata irembo birakunda bimeze neza. Uyu munsi mu mategeko mwahawe uburenganzira ariko mwitoro ntiturabaho uburenganzira kandi bizadushimisha abazabishobora kuba mu bukwe bwanyu bizodushimisha cyane bubereye hano bakagucura ukaza hano bizodushimisha cyane ariko bibaye deo. So reka dusenge. Mana nkuru mana nziza ibyishimo byacu byinshi ibyishimo byacu by'ikirenga ni ukubona abana twabonye ari batoya abana twabonye bakora umurimo wawe bavugana bakuzuza umugambi ukomeye umugambi ubwami. Ni wowe wenyine wavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine zamuremera umufasha umukwiriye. Jean yari akeneye kumenya aho Eva wiwari na Sylvie yahoraga senga yibaza aho Adamu wiwe ari. Ubu Adamu na Eva barahuye kandi ubahujije imbere y'abantu benshi beza bafite ubuhamya bwabo. Hari ibintu abantu bavugana ipfunwe bakavugana amareserve bakibaza ibizakurikira nyuma y'imyaka cyangwa amezi ariko imitima yacu irakeye kandi dufite conscience iri tranquille n'umwuka wacu n'umwuka wawe uturimo barahamya yuko urugo ari rwiza. Mana nkuru mana nziza ntibihagije kutubihamya ahubwo turifuza kubibona biba. Baba urugero rwiza muri uriya mujyi wa Perth no muri aka karere bavuyemo bazajya bagarukamo kenshi bakazaba ababyeyi b'abantu benshi bakajya bavuga ngo Uwiteka yakoze ibikomeye yaduhuje ari ngombwa iduha gukora imirimo yaduhamagariye. Mwami wanjye aba bombi ni abashumba
kandi mu gihe cya vuba wabahamagaye ubazi niyo mpamvu n'abashumba benshi barimo inshuti zacu hano twakoranye nabo tugikorana n'imiryango twahuriye hano kugira ngo duselebre ibi birori byabaye si benshi bagira ibirori nk'ibi ngibi tubyita bitoya ariko ndabona ari ubukwe bungana n'ubundi bukwe mwamerika ubukwe gutegura ubundi bugari kandi yombi abakubahisha ukubu bwakubahishije n'ubundi buzakubahishe cyane mwami waje uba umugisha wose mu mategeko babaye umwe plan bakorere hamwe ibyangombwa byihute kugira ngo babane jaza abantu bahuye muri ubu buryo w'abantu shuti w'ibintu butunzi w'ubumenyi Jean yavuze ngo ibintu bye nta bantu yabibwiraga kuko yarafunze impamvu yarafunze nuko umutima we wari utarinjira mu ndi muntu ufunguye neza ushizemo Sylvia azajya abwira bazajya batekereza hamwe bagasangira amakuru meza ndetse na challenges z'ubuzima wigaragaze mu buzima bwabo uhindure byinshi kuva none umutima wa Sylvie nawo wawuhaye uwo yashakaga afite uwazajya abwira afite uwazajya ateteraho afite uwazajya jokingaho afite uwazajya abwira ibyo atabwiraga ababyeyi n'inshuti uyu munsi mwami mu buryo bw'umwuka nabwo wabaguye bazajya bareba mu buryo butandukanye buzuzanye bamenye icyo uvuze bagiha agaciro turagushima ku byakozwe mu gihe gitoya ababateye inkunga n'ababitabiriye n'izi mpano zose wahurije hano kugira ngo zicelebre guhura kwawe mwambi turakwereka urugendo rwa Sylvie afata indege agenda ubane nawe tuzongere tumubone tugushima tugukomeye amashimeshi Imana ibahe umugisha